Kuri mwebwe mwese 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 mudukunda, amahoro ku bavandimwe, amahoro ku bajoyi, amahoro kuri wowe ukurikiye kandi udashaka gukuraho, wowe udusengera, wowe udukunda, natwe tugukunda cyane. Amahoro ku mushinga wacu, amahoro kuri comptable, amahoro kuri pidi, amahoro kuri muganga wacu, mwebwe mudufasha kubona ibi byuma twiga umuziki, tugenda tuwumanuka cyane, turatubona se turimo turabizamo gake gake, nirwo rugendo. Yes, amahoro kuri wowe rero uranurandeba iki wacuranga basi. Ndabakunda mwese mwese mwese. Amahoro kuri mwebwe bakobwa banjye, mwebwe murimo kubikora neza. Amahoro kuri wowe Gigi, amahoro kabisa, uri umuntu mukuru cyane ye. Amahoro Irene aka pianiste aka bateri, mwese mwese ndabakunda cyane. Yes, noneho gahunda uko imeze ni ukwiga cyane dushyizeho umwete. Abakobwa banjye murabona bakaniye mwese mwese, ndabizi muteze amatwi, murakurikiye kandi murabibona ko ari iby'ingenzi cyane. Abajoyi twakaniye, turashaka kwiga, turashaka rero namwe mutwereka ko mudukurikiye kandi mukatubwira uko ibintu bimeze, uko mubyumva, uko mubibona, mukatubwira courage wana. Turashaka courage zanyu kugira ngo dutere imbere kandi dukomeze dukore ibyo dukora tuzi ko dushyigikiwe. Amasengesho yanyu ni ngombwa kandi ni ingenzi cyane. Wow. Yes, ewan, noneho uko gahunda imeze ni ukuririmba mpaka until to die.